Wabyayera ngo ninje ufite jabashore hano seko wiri gusheka abakobwa ngo baragumiwe uyu buri umukobwa uje ngo n'ubukecuye wowe ra byanya byo karame akuba ngo ni karame nyine Kurari genyo ya mwitegereza bikacanga cyane. Gutes. Nimba uri umushore cyangwa umushaje. Ese wari nawe umusore? Oya. Wabaye umuhungu ugira ushake. Gramas. Ndaguhaje vuga ngo cyane ahubwo. Kuguhaga gusha. Nese urangiye byinshi cyane ku buryo wanyirukana neza neza. Iyo ubona ajya byonyine, wavuje kunagayora. Vie, nawe usigaye ugoranye pe. Oya ahubwo uranguye cyane, ahubwo gira wubake urongore. Sibyo? I'm going to go to the house. Randa agira mayi cyane agundanje. Nese ubone mugiye. Nakubwiye ko nyendi mushya ni kujyana. Ni wabo simaze cyakoze umuhungu nyine uvuka n'umudada bamwita mubi. Eh cyagisaze cyaharugo. Uje babita mubi nyine ni wabo niho cyaka. Ndakize ni igikoga cyawo kibi. Kimwe kibi. Ni mugiye. Showe mbwira niba uhanze wandagiye nari. Giye ndahaza ariko nyine biragusaba akantu tu. Cyarugo nzakugurira akantu nani. Nese ugiye kureba umukobwa? Wowe marakandangira nani. Nta muhungu we, uko usa ntabwo ukwemera gutuma. Wamba bariye ukandangira. Ivumbi ryakurenze ngo ugiye kureba umukobwa. Ya baba. Urabinywera se ba? Dore n'iminywa yatamutse wagira ngo ni iminuza n'imisate y'imyasi. Ariko ntacyo. Eh, ntumva se. Narinywe vombranye njyewe niko nabaye. Igende. Ntagira amahe nta mutima. Ntagira nani. Noneho? Dore urakata hano gute urumva hanyuma uzamuke urarenga inzu imwe y'inoza isizwe amasasu y'umukara urumva nurangiza wumvura amaso ureba hano hari karabasasu y'umuhondo urumva niho ninjira uragiye rukomanga ariko harakazi wa muhungu nubwo hari umukobwa mubi wasaga n'umwe ariko wasaga aho ugiye kureba wabo ni mu biryo ni mubi ariko baba uwo mubi wabo neye noho wewe nimba nina narya ntari aba yamukaniye nureba nawe arakwica oya ndagira isaba turi kumwe nari ndewe nasa ukangire uri mbo bari ko ndi nari wagira ubuntu gisara ta ko nusa ko bitakwemera gutirita wabire timenye atamutaje ngo ni imyasa ta ashiki washatara rera shataje gutashye Ikura mukobwa ari ndamukunda cyane byo uje njya mbona njanira n'udushore hano tukanganirija ariko wese ndabona n'uje no wajanye jo bwo ndanya ari umukecuru nimba ari nyogo kuru ngo ni umusheri wawe birancanga cyane n'ukuri kw'Imana Eh nacyo niba mu byari kugasangaza nyirwe imbere yiwawe uzaba ngo ati wa mubongo yari itondaga ubwo ushaka ibibazo wowe Jibuje akuru Uwesha kuzanja ni ribi haza. Ibi haza? Ibi haza. Eee. Hey. Mm. Tore uri chumudiji hose. Na agateche jokajima.
Mbese sinzi uko nkufata ngiye mbona uri kintagare kirawo. Ega ni twatumondi twishimba nariye niyo mama. Icyawe ni ndagushe. Nashaho woni yonda yawe. Ija kugejaye utavuga ati nzanye umugore. Ngiye kubyara nta nashirinjira niyo njane mbona unjane ibintagare. Ushate gore ati nyandisha umugore muzima. Nukubyigo nkazanza nkabireba reba neza none kumushaka. Uracabona she? Ko washaje? Abona cyane aho, wese sindi kukureba. Nubuhengereje. Imyaka 50 wabuhaguruka se?
Ariko subwo muhungu urumva na mukunda cyangwa yabankunda ubundi uko rukundo ni bwoko Ntabukunze nta burigaze afite gukunda bikana Agomba kuza kandi ati mushiki wawe niteye gutye gukira ngo ngo gukunda cyangwa gukurana ibintu bya gatatu bitoro Nibyo rero nge ntabwo ngishaka Nindi uzanekera Sero shumwe yarabukira ubwo bikanga mu giyagiye muri Ubamenya ngeza ko Ni ba mukora shaka, aza kurangira ibintu bizabaha. Naje maze gushaka umugore. Ibyo ntago ari. Mira ngo tutagumye mwese ubwo ninda wa mukinde. Ndukureba. Ninda wa mukinde. Urumva na urumva na wangikundwa. Ntukira hamaga. Ntabwo garana. Uru mungu muzabara gusa. Ntabwo dushaka. Avuga ko kuko ntabwo meze ibintu. Ntabwo meze ibintu. Ibyo ntabwo meze ibintu. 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 Ntabwo meze ibintu.
Agiye kujeda. Agiye kumvira wanje agiye gushaka. Umbwirire na Goreti. Goreti umumbwirire nawe azanyarukaje. Shawagamwa shawa rero nakamamagara n'abandi. Amaye. Kumona shigaranye iminota 5 yonyine ra. Afite nuko no kugira. Ukujya nyangu javu bava mitamba bwe kigomba nguvu. Ninde mamagaye. Naftar. Aro. Fitemi nota micheya. Ejo fitu bukwe. Byanya byajarongora. Wesha ni jana ra. Nde mamagare Habimana. Senda na chana bonda neza mwa ukajiri mana. Kumela imana we. Widi we. Ejo fitu bukwe. Nabyo kuvuga byinshi ejo uri umuntu wanje unyaruke ejo mu gitondo. Oya wikwivumbura nimba nkutunguye byamaze. Ubukwe shari ubwo ari wowe uzarongora. Nuko uze ukareba uko barongora. Aha, reka nguhunze. Amahame yawe ni umunsi. Ariko nzabambira ko ntaza kuvugana n'umuhungu. Arashaka agese cyangwa arashaka kuri. Ameze ate? Ni ikintu kidebe kirangira ibyo byose n'ibyo. Ntabwo ari igihe gishyira ngo wambaye isengeri w'igikara, ufite ibintu by'ibishishi mu maso, ufite n'umusatsi mwiza. Kosti Shegera. Ibe! Shiri wanjye narakureno narakwica birarangi ariko ubundi birayigize ni ariko nge nzaba nakugana hano bari bandangiye narakurangiye je gutari ishobora we murero zari bakareka bishimba umuntu w'umusore nkanjye Hari umukobwa uba hano dukundana. Ni iki kigaragaza kuri uyu musore? Kigaragaza. Ese urabona hari imvi ifite? Kira niba hari. Ese? Ndabizi se aho.
murabure vuba avandi hore uratekereza cyane nakutekereza uri rede muje gutereta kwa mu none uri kwa eh ni hano ni wawe naye skuru umukozi maya gende umukozi eh nari bari ko turagerageza kawe nyema mu cyo kuri umukira bivuze ngo na muntu wemere kwinjira mu hano banzu hari binisi uri ko hari ndavuko mpira agarara hano gira ngo ikintu najari marai jese nabwe anya nayi ngo yemere kurenga hanga umugabo bwira atabonye hatya bwira atari ngo nawe nibwira atabonye bacungare mu Rwanda ngo umwana usuzugura bwira ne yari mwe ubuse wanga abi wawe nizivuvu ziri mu mutwe ubuse nizi wapi none se kugira ukandi ugira umuntu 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 aha nago nakwemeye akari wawe kandi ari gihuye kare ataba atari wa mukobwa wawe abuza abamutereka kandi nakinisha cyane arashaka ngo tuba twiganirira I'm going to go to the house. Ya nawo mubyanye n'ubwo naragumyiwe se ndumukobwa ndiki se Basha asa sana wagira vuba kimusa le musa cyeneje Sawa kimba Basha peti umusa bise kuti byanye ruka ni bitwe byabyo na irasusugo basa yo mwanki cyende urashaka iki ano sari n'inga zera kwa muganga Ha mama faranga yaje Come on, Esse é o meu Eu não sei se você está fazendo isso. Esse é o nome que eu não sei o que é. Você não vai fazer isso. Tava no chão.
Tu
Chuti shaka ni mbira chino china gani? Chuti shaka ni chuma cha namgi. Kana ngo chiri tangu akubichika. Mise lugha kwa baba kusha. Ajumu kwa mshima, ukomu kwa nui mshachi. Nijoka nyishumwa, nukura jinga chani. Wajumu menya kenje uka chishama chokazu kaganiza. Stasana. Imitwa. Ntabwo njya numva neza kuje mu cyacu ntangare. Ni ibikwa
Ahangaha ruhazi ho ndoshobora kumuja niyo ntaje twe gutara amagambo